Hagararira aho ngaho, bavuze ko utazajya winjira muri iki gikoni. Kubera iki? Ngo ibintu by'imiceri, ngo amavuta, ngo ujye oya, ntabwo nshaka kungurukana ibintu by'imiceri n'amavuta. Bose ajya kumpa akazi yavuze ko utemerewe kwinjira mu gikoni, ngo akazi kawe ni ak'ubusekirite, njyewe ninjye ugomba gucunga ibintu bya stock. Ubwo ko bagiye bikunsetsa rwose. Ubu koko nkawe rero tukaza muri toilette ubanze burundu. Ese nk'aka gahege ni izi ntoki, aha uku ni ko abakire bubaka? Ni kwihatanya wihatanya. Se iki ni ikikoni, naho bose arara ni reka nkuremo nanjye manike da. Hano naharara niho nzajya ntekera. Mba nicaye ku iyi ntebe. Intebe ya bosi ni nziza kuyicaramo we. Ifite n'amabuto. Ifite amabuto, ni ikikoni ni iki? Cyangwa ni harara? Hano hantu ni heza, nzajya nanireba, harimo miruwari. Harimo miruwari, ni heza. Zamu! Zamu! Karame! Ngwino hano. Ubu baranshakira iki? Hagararira aho ngaho, bavuze ko utazajya winjira muri iki gikoni. Kubera iki? Ngo ibintu by'imiceri, ngo amavuta, ngo ujye oya, ntabwo nshaka kungurukana ibintu by'imiceri n'amavuta. Bose ajya kumpa akazi yavuze ko utemerewe kwinjira mu gikoni, ngo akazi kawe ni ak'ubusekirite, njyewe ninjye ugomba gucunga ibintu bya stock. Ubwo ko bagiye bikunsetsa rwose. Ubu koko nkawe rero tukaza muri toilette ubanze burundu. Izo ni igikoni bakubwiye? Nicyo gikoni bambwiye, nuko batari bashyiramo ibintu bya stock, bose niko yambwiye. Ari kunsetsa rwose. Uri kuza muri toilette ngo ni ikikoni. Ni ikikoni. Ndeka kukinjiramo. Ni ikikoni. Uretse ko barafashe ibitabo ukayimanika muri wese. Cyangwa kuri kwimana. Ntabwo ari muri wese, iki ni ikikoni, ni databuja wakinyeretse. Wese ndakuranye kandi ari muri kikoni. Ni mu kikoni, barerunzanire n'ibintu bya stock uyu munsi. Niyo wicara kumva nk'umuro koko. Wese umbwira urakubwiye gutyo koko ngo iki ni ikikoni. Ni ikikoni, dore n'imyenda yanjye nayizanyemo ngo niho nzajya ndara. Unatekeremo. Wapi barakubeshye, ntabwo ari aha ngaha. Nubwo nanjye ndi zamu natemerewe kujya mu kikoni, nanjye bambuye. None se ko ntaraza aha ngaha mwatekeraga? Mwatekeraga aha ngaha ni muri wese na dushe. Ikikoni kibamo hano hepfo. Ariko rero nawe uze kureba twa tuntu twaganire, kandi ko ugiye kuneza bosi, ko kujya muri ka kabare ku bintu byose tubikore bucece, urumva njyewe njya mbere nkagenda ntamubwira. Harya ufite phone? Okay, none ubundi ubu turashaka hano namba urumva, niba bazaguhemba nanjye bakamenya, sibyo? Ubwo baza bagomba nyuma y'icyumweru cyanjye. Tujye tujya twisohokera tugere. Ese ni iyihe mpamvu bosi yambwiye ngo tujye tuvuganira hanze y'ikikoni, ngo ntabwo ashaka kuzaza mu kikoni? Ababyeyi ntabwo bize impamvu. Njyewe urebye ibintu ngiye yankoreye, urumva? Gusa kumfata amanikisha amaguru kubera iki? Iyo yamaga ibiryo arabanza areba ibiryo mu kazu kanjye kari hepfo nyine k'umuzamu ararama. Yabanzaniraga ibiryo ngiye nko kurya, hari ukuntu amaze kubyusa nkaruta imbere y'igipangu, yaza akabyiyandururira. Uzi ishyira ryaryaga buriya? Icyo koza uzajya yambaye, icyo koza ahemba neza, ariko uzajya ibintu nawe byo kuzana mu by'umwanda. Yaba zakuzingisha utwo uzasubira iwanyu, rero uzasubira. Ugiye kuzaza wica kuri toyi VIP. Njyewe mwana mama yanjye yihariye ndi tujya mu ntabwo njye nicara. Aho ufite n'amahirwe umujye namwitwaraho neza cyane. Akira. Ahubwo bikorera uruzungu urumva. Mwitwareho neza. Mwitwareho neza njye mbasha kwicara. Uzajya se uzabyibuha. Uzabyibuha ko bizakurenga ndagasa. Uzabyibuha. None se dore nkabireba. Kuko gucara kuri toilette. Iyo ntabwo kubayicaraho. Ni intebe ya bosi. Iyo ntabwo kubayicaraho. Iyi ni intebe ya bosi. Iyo ushaka kwicaraho ufungura aho ngaho ukicara. Azaza kuza mu yanjye. Ntabwo wacamo. Iyi ni intebe ya bosi. Nayisanze mu kikoni ngo niyo umukozi yemerewe kwicara. Nagaruko akamwereka. Haguruka akamwereka. Ni intebe. Ntabwo ari intebe ushobora kwicara nawe ugatubona urayivunnye. Ariko kimenya ko ari plastique. Dore nk'ubu ngubu uyu ni umusarani urumva? Noneho iyo umaze gusoza ukanda hano. Nuko natajya nzijyamo ukanda njye ntabwo nabeberwa. Uwo mbesho rimanutse birareba umusarani niyo umaze kwicaraho. Iyo umaze gusoza kujya nyine wenda ujye mu kuzo umugabo wawe uraza ugahagarara. Ukafungura gutya aya ni amazi yo gukaraba. Wabonye? Utazaza kunsuhuza uvuye muri toilette. Karaga. Ko bitari kuza. Oya dore umuvura nabi. Nuko nguko gake gake ukoroshya ibintu. Kongera ugafunga. Wafunga dore fungura. Fungura amazi. Ko atasosa. Fungura amazi. Fungura amazi. Gira gake gake gutyo. Gake gake uzana gutya ku ruhande amazi akaza. Kuki ngurusha ibintu? Ariko ubundi wanyu ni he? Wacu ni ku Gikongoro. Amana ari gatanga yo Gikongoro. Niyo mpamvu ngo ntabwo uzi ibyo buri mugereza zindi mujyamo gutya ugasuta amapana kwicara. Siyo umenyereye.